murera rero ubwo twavugaga kubatera nkunga hakaba nibicara cara mu bafana bya Visit Rwanda ubwo nabyo niba bizagerwaho ariko nabyo biravugwa nabyo biravugwa nabyo biravugwa cyane ubwo niyo ibari RDB niyi irebe bya Visit Rwanda cyane rwose urumva kuri Rayon Sport menemo ubwatsi bagiye ko bafite ubwatsi bagize amahirwe murera hari uwayikira bagize amahirwe byakunda kanari hari Visit Rwanda hari kuri kanariyo karere ka Nyanza kuri kanariyo nta kizabihagarika ahubwo terms zizaba zikubiye muri contract nizo zishobora kutazumvikanwa ariko makuru umuntu yampaye wo muri kanari no muri Rayon Sport ku mugoroba mvugana nabo nuko bambwiye ko nka 90% ibiganiro byarangiye gisigaye ari guhura bakanoza bagakora finissage kuri buri ruhande ubwo ibikubiyemo bindi nibyo tuzagenda tumenya gusa kuri ahubwo kuri etenseri nta gihe muri weekend irakina rya rushanwa rigomba kubera Rubavu kanari bazahita bayerekana umufatanya bikorwa wabo umufatanya bikorwa wabo uzagenda bafasha muri etenseri tayari imaze kurya bitatu bya rutsiro nari nyishye bitatu kubusa rwose mu gitondo cyakare kandi ni ku kibuga cyayo bakinira Sio bakinira bombi se? Eh bose no bakinira. Etenseri ni yakwitwaza ngo ariko uzi ko ejo namenye amakuru etenseri ngo nta match ya gishuti gikina na Marine. Nayo nayo. Ni derby Kigali kumva ngo kiyovu na Rayon cyangwa Apelle na Rayon. Ni derby. Rubavu derby nawe kareko. Ko bateguye irushanwa ngo bafite irushanwa ririmo Espoir rikabamo Na ngo Espoir ubwo ejo zakina na Marine. Ari irushanwa ubwo bagiye gukora na Etenseri na Rutsiro. Etenseri Rutsiro. Ngo namakipe burengerazuba. Amaze kwemeza atatu. Aba no muri Etenseri twavuganaga rwose ngo tayari rushanwa rirahari. Bongere mu Musanze. Kuko bavuga bashakaga nye ariko Marine burya ngo Musanze rimwe yabanje. Marine ntijya muri gishuti na Etenseri. Biragaragara ko bashakaga amatimane. Marine zaje. Bayitumiye se bashaka gutumira Marine se. Niyo yatekerezwa urumva nyine na makipe muri kara gace. Ahubwo ndabona na Rutsiro, Marine, Etenseri na Espoir. Na Espoir. Espoir igomba gukina na Marine kuwa gatanu. Match ni kare. Ubwo rero twavugaga kuri abo bafatanyabikorwa nibaza hanyuma undi mufatanyabikorwa ni bari abafatanyabikorwa bafasha ba Prime Insurance abo nabo bari mu biganiro na ekipe ya Rayon Sport ariko bitararangira undi nzi byarangiye igisigaye nacyo ari kubishyira ku karubanda ni umuntu ukora n'uruganda rukora sima mu Ruhengeri hari uruganda rukora sima mu Ruhengeri urwo narwo bumvikanye na Rayon Sport rushobora kuzajya rubanga miliyoni 45 ku mwaka hagihindutse sindamenya niba ari ku mwaka niba ari ku meza ngahe ngo niho gacinyizwa akorera eh kuri urwo muri urwo ruganda nigeze kumva ko amakamyo ye ariho akora sima okay eh muri urwo ruganda ubwo urumva rero byaba ari byiza kuri reshyo byaba ari byiza kuri murera so bivuze ko abafatanyabikorwa bose niba babona kizaba kiba gisubizo kirambye cyane yanye niyo mishahara yabitandukanye hari kanari hari Airtel bari mu biganiro bigiye kurangira hari Prime hari yo Visit Rwanda hari urugo ruganda hari kanihindira sabo ngabo sikongera na school basangamwe basangamwe n'amafaranga azami shobora kuzazana uyu mwaka biramutse bikunze bagatara biramutse byabikemutse hari cyo cyo kubakinnyi cyo kubakinnyi ariko agata ibyo mbona Saddam abafana bemere kureba imikino ya basket cyane rwose twabivuze se muri arena biremewe muri bari marushanwa ariko shampiyona none ubu ngubu shampiyona oya no muri shampiyona twabigarutse hose aho bitemewe ni muri petit stade wabimpaheze ko baba confirm nuse ni batangiye kuyireba oya bari kuvuga demi finale bari bari updating buri gihe ko bagiye kujya demi finale nizo barimo bavuga batari ko na match zisanzwe bazirebaga nizo muri arena petit stade ntabwo byemewe muri arena ko kimwe cy'akabiri nubwo bagiye muri ntunze bagiye kujya muri arena kimwe cy'akane na n'imikino gushaka imyanya bakinaga muri petit stade Gora bwa ati none ubu ngubu muri petit stade abafana ntibemewe ntabwo bemewe kuko ngo kubicaza ngo biragorana amaje zabere muri arena za basket za champion cyane rwose yihe champion izi zeruka za patriot izi match za nyuma zo patriot itsindwa hakinagamo eh nyine ba match zo muri arena zose match zo muri arena zose zibereyemo abantu bemere kujya mu kinjira ariko petit stade stade wapi kuko ngo kwicara no mupira w'amaguru kwicara ngo biragora zino stade zidafite intebe umuntu yicaraho ngo nakuriya kuri stade amahoro buri hari intebe biba byemewe ko mushora kucaza amabantu ariko kuri bira by'ibisima byasaba indi protocole niba bateraho udutebe bashyiraho ibiziga abantu kajya bicaramo kugira ngo abantu bategerane eh ira petit stade rongera bagora kugira ngo abantu bicarane ko ni ibisima birambitse
ubwo rero dukomeze no mpira maguru ubwo na kare gaciyemo ariko nabafana barakeneye mu mpira eh cyane nezere ko ferwa fire iyi championa bakabaye baze kubigeza kuri ministeri abo bariyo bakumba ikipe ya hanyuma anta twageze mu bakinyi rero bashishiriraho umunya Brazil niwe uheraho umunya Brazil ejo twabwiraga abantu ko ari buzu uyu munsi cyane nabonye na ahubwo ageze nyambiye nyavuze ko na mubuze online ariko mwavuganye muri Ethiopia aragira mu kanya mu Rwanda saa 8 ku kibuga cy'indege ah ubwo ari mu kirere kuva disuza hano na masaha 2 niba ntibeshye eh uruganda rw'umusanze rwitwa ngo ni Prime Cement eh niko rwitwa kabisa ndabona umwe mu bantu ni bimwe na Prime ntuza ya insurance eh ndabona umuntu uri urukora mu nyandikiye kabisa nonanga ndabutse izina ryarwo ago narindi zizi yarungo rurakomeye nubwo ari rushya rurakomeye cyane eh amakamyo gacinya niyakorera eh ngo niho korera na yahaji mudaheranwa mhm nabo babiri namenye okay uruganda ngo rurakomeye cyane aho ni sawa cyane ubwo urumva rero kuri Rayon Sports umu Brazil wabarahagera saa 8 mukanya bivuze ko ari bujye mukato imyitozo ntazayikoresha ni mugoro buriya saa kato saa 28 eh nejo Nejo nayo gaza kuri ubwo Foster zabari kumwe na myitozo ya bazabagi bazabari kumwe bazabari nyanza ahubwo ejo nyanza niho bazamubonera niho bazamubonera Foster ejo no kumwegeruka mu bazamu giportige rwose bazabari hafi y'icembere ya committee eh bura rumba bazabari nyanza muri stade uzaba bazabari nyanza yicaye imyitozo ni kwa gatano mu nzofe ubwo Foster ejo zamwegera mu bazemu giportige ariko nawe uyu munsi ushaka gukoresha darubini yawe oya na mama foto ndetse n'aryamye aha narayo na mama foto akosubundika zuwa mugani ugomba n'uzi ki Brazil ara ngo nindebera kure n'uzi ki Portugal ngo tuze darubini kare kabiragoye hari umuntu uzi ki Portugal ngo tuze kugira ko ki Portugal hamagara mutara munuzi Fabrice Sitiredi umva ariko aho tenyira Fabrice ngo jadoma kare jadoma ki yasomye ni iki yasomye hano ra na gacane cyo gusa cyane oya shuwa arakatare kuri mundo de Fabrice Sitiredi we mubwire Fabrice Sitiredi wa mukinyi navuye Mozambique se ndabona se wa mukinyi wa Rayon Sports Rafael da Silva siwe baganira eh ni wa so niwe eh Cyprien niwe Cyprien ndabona ah Fabrice niwe Fabrice we vugana nawe niba yemera we vugana nawe niba yemera aragera mu Rwanda aha mukanya tujye kujya kuri match ya gorera na gasogi hano kicukiro saa 9 saa 10 ni minota saa 11 yabirangiye duhite tujye muri interview ariko bundi iyo match turahanda amahirwe iyi kumunzani ko numva ari 50 kuri 50 gorira na gasogi ariko nkurikije gasogi uko yitwa imbere ya isi nabona umuntu umbwiye ngo kanari zajya yerekana match yarangiye ntago ari live eh record ishoboka birumvikana rata post record nabona umuntu ubimbye ishoboka yo kumbwira ngo kirese ya champion ya cyakira turu di Rwanda eh turu di Rwanda bayerekana yarangiye no muri Cote d'Ivoire ariko ukuntu bafata nka match yo zahuriranye zari nazamu barabikora muri Tanzania habaye nka match nyinshi bajyana n'abantu bakayifata none uzazindi zikirangira nayo igahita itangira ukagira ngo iri kuba bagata bayi recording yose full yose comment zose bagashyiraho kuko bafite n'umuntu ukuri yose n'abatoza uko babajijwe byose bakabishyiraho icyo nicyo gishoboka ubwo rero byaba ari byiza kuri kanari ibintu bava ari sawa cyane n'abatayirebye bakayireba urumva icyo n'urugo icyo giye bahita bayamamaza amahubwo kandi urumva nyine kuko kanari igera henshi ku isi niho bafite inyungu yo kwerekana cyane kurusha ko wambwira ngo wazamu iri muri aka karere iyo bimeze na gutyo biraborohera bamamazamo product zabo bazishyiramo noneho zose kuzo bafite zose match bakayirekura ibyo bamamaza byose birimo cyane hanyuma uwo ni umunya Brazil n'umwe abanyanigeria rero bigakunda abanyanigeria badushyirireho amatike babandi bagombaga gukora ku munsi w'ejo ntibakoze bari bananiwe niyo makuru namenye barahageze babandi babiri bari babiri babandi bari barahageze ngo bari bananiwe noneho hari abandi boherejwe amatike n'ama invitation yabo amatike na ntuza amatike na n'ubwo abanyamahanga rubura buhu amatike n'iki kindi cyabo nabonye sera ni passport zabo babishyiriho seven abidushyiriraho mugume yabikoze ko babaye ma post asoma amazina yabo turabagarukaho mukudara amazina y'abanyanigeria wabonye uburyo ateye ubwoba kuyasoma iyo tike yisome soma iyo tike soma iyo tike ya Rwanda turakorana rwose n'abantu bacu ne cyane rwose ahubwo n'abataramu bacu hariya muri Rwanda ya uza gucirigera umunya Brazil akiyururuka muhite mudukubita muhite mudukubita amafoto rwose itike rero irahari iwo bita Chijioke Aliyasekwe Chiji Chijioke
Aleyakwe kandebi kipa china mababa barazwi Aleyakwe amazina numva na Nigeria abanga bango barazwi abantu muze kureba niba umuntu atatubeshye ko hano nabikuye nabonye mbaza umuntu arambwira ngo bakina mu yae makipe ndeka ndebe amakipe bari bambwiye uwo Chijioke igihari cyo uwo yitwa yahagurutse saa 7 agomba guhaguruka saa 6 Chijioke akagera saa 3 n'igice z'ijoro yitwa Chijioke Chijioke Aleyakwe Iva Abuja Chijioke akina muri ekipe akina muri ekipe ya ubona wayicayemo indege uzi kipe akinamo Chijioke sasa ni minota akina muri ekipe bita Leopards yo muri Zambia hari umuntu yizira n'umwataka nimero 9 kipe ni yamanutsera akina muri ekipe bita Leopards yo mu gihugu cya Zambia ako itari mu cyambere urumva nayibuze n'aje simbuye na kipe Juma Abdul agiye gukinaho me hanyuma turebere wowe undi atike yindi bakoreka indi tike batereke indi tike yo ndi munyamahanga nawe umwataka se umwataka nawe akina ku 10 akina muri ekipe bita Alifate Fakefi Alifate Fakefi rizina rirakakaye kabisa undi rero undi bashyizeho passport ni passport niti kiriho nayo bayiterekeho rwose ko hari amatike abiri hari ama passport abiri babiterekeho byose rwose enda hano umuntu wo muri Zambia ariko avuga ngo ayizi arayizi irahaba bita mugabo Leonce iracyari mu kicuro cy'ambere tubwire ko niba ni uwo mukinnyi amuzi w'umunya Nigeria aha natubwire ko amuzi wo bita Alex Joke aha undi bamwita Suleiman Akoza Suleiman Akoza bagina ku myanya yero riroroshye nabata Suleiman akina ku 10 urya wa mbere wavuza kina ku 9 usobanura abantu neza ejo hageze abanyanigeria babiri hano Kigali babiri babataka hategerejwe abandi babiri abo ngabo nibo bagiye kurindeye okay yongera mu Brazil ayo namatike yabo yakenyera yo mu nya Brazil bira cyari mu cyambere rekera mu cyambere 12 sure abanyazambia benshi bari Zambia badukuriki batubwire niba bamuzi nono nababonye Patrick Nigena batubwire niba bamuzi niba batabapfunyikiye Yokazu, Leopards ndayiza. Zambia bariyo. Icyo jakubaza? Foster ni unyumva. Bayita plaza. Nigeria jo barahageze babiri. Babiri barategereje Foster. N'umunya n'umunya Brazil. Batanu icyari imwe. Zana kutsa kubusa. Bayita plaza. Batanu icyari imwe. Abayisa chinga wandike prize on. Abandi se numwe biragenda bikatse.